Kera habayeho umugabo akitwa Magorwa. Magorwa yari atunze inka, intama n'ihene. Umunsi umwe yahura inka ze araziragira. Igihe cy'igicamunsi kigeze, intare iraza iti: "Yewe wa mugabo we, izi nka uragiye ni izande?" Magorwa ati: "Ni izanjye." Intare iti: "Uranzi?" Magorwa ati: "Sinkuzi." Intare iti: "Uzi ko abantu muri inkozi z'ibibi? Uzi induru yanyu ya nijoro mwateraniye hamwe mucanye ibishyito ngo intare irabatera, none ngo ntago unzi?" Magorwa arumirwa, ubwoba buramutaha. Areba hirya no hino, aremera ahebera urwaje. Intare iti: "Umva wa mugabo we, ndareba utunze, hitamo gupfa cyangwa kuzajya umpa itungo igihe ndishakiye." Magorwa ati: "Nemeye kujya nguha itungo uko urishaka." Intare irongera iti: "Uramenye kandi nugira uwo ubibwira nzakwica." Intare ifata ikimasa irakijyana, Magorwa nawe acyura izindi. Magorwa ageze imuhira, umugore aramubaza. Bukeye Magorwa ahura na Bakame. Bakame iti: "Ariko wa mugabo we, ko umaze iminsi warasuherewe ni ukubera iki?" Magorwa atekereza Bakame uko byagenze. Bakame iti: "Uwagukiza iyo ntare se wazamuhemba iki?" Magorwa ati: "Icyo ushaka cyose." Bakame iti: "Uzajye undeka nirishirize utwatsi mu murima wawe, kandi uzandinde imbwa zawe." Magorwa ati: "Ibyo nabyo ndabikwemereye." Bakame iti: "Maze uzabohe umugozi ukomeye, ufate intorezo yawe ugende nk'ugiye gututira ibiti mu ishyamba. Uzasanga intare yaguteze. Izakubaza impamvu udaheruka kuragira aho ishobora kwifatira inka yayo nk'uko mwabivuganye. Nzaba ndahirengereye, ibibazo nzakubaza uzajye unsubiza. Kandi ntuzagire ubwoba ngo mvuge mu izina." Magorwa abigenza nk'uko Bakame yabimubwiye. Afata umugozi n'intorezo aragenda. Intare imubonye irishima cyane iti: "Kaze neza mboga zizanye. Ubu se kandi urangizwa n'iki ko wishe amasezerano?" Igihe Magorwa ataragira icyo asubiza, intare iti: "Vuga ko iki gishyitsi gifite ibishami binini utabona uko ugitwara." Magorwa ati: "Iziki sinabona uko nzitwara." Bakame iti: "Magorwa we, mbwira niba byakunaniye nze ngufashe." Intare irakangarana iti: "Vuga ko bitakunaniye." Magorwa ati: "Wikwirirwa uza, ndabyifasha." Bakame iti: "Ariko ko nduzi ufite umugozi wahambiriye hanyuma ukikorera ugataha hakiri kare, none waza guhura n'intare wabigenza ute? Niba kandi byakunaniye umbwire nze ngufashe." Intare iti: "Mubuze ye kuza hano." Magorwa ati: "Guma aho, ndabyishoborera." Intare iti: "Mpambira vuba." Magorwa afata umugozi mu ntoki agira ngo ahambire intare. Bakame iti: "Ariko Magorwa, urakora nk'abana. Uhambira igishyitsi nk'icyo ashyiraho umwete kandi agakomeza kugira ngo bidahambuka. Niba kandi byakunaniye umbwire nze mbikore." Intare iti: "Mpambira cyane nk'uko uriya mugabo abyifuza." Magorwa ahambira ya ntare arayidanangira ku buryo itashobora.